Natashe murimura bose? Nturaho ni karibu mu rugo. Nakibaze. Kwishimiye ko muje kudusura. Ntabwo twaherukanaga nari nkukumbuye. Reka iminsi yari icyemba ari myinshi. Rero ndihuta. None. Narije kureba bya mafaranga. Amafaranga ameze ate se yagenda ate kandi? Ya mafaranga yose. Ariko se kuko iyi nzu ko ari umukwe wanjye wayimpaye akayimpa nta bukode tuvuganye amafaranga nyaka wowe wayakuye wayatekereje ute ariko umukobwa wari kubyemeye yarabinyemereye ahubwo nawe warayinyigishije ko tuza kuza kuyareba umukobwa wanjye rero niba umwana bivuganyeho ariko umukwe wanjye ntabyo twavuganyeho arega buryo umukobwa burya we buriya afite ukuntu yabivuganye n'umugabo we sibyo ariko ntabyo bambwiye ariko se ko ndiye bushaka kunsuzugura kandi nzi ari umuhungu wanjye niba atanabikubwiye ariko njyaranyohereje nka mama we kugira ngo nze nyakwake ariko se mukecuru ndagira ibibazo bya ganza urimo untesha umutwe ngire n'ibyawe urimo untesha umutwe ubiherezo rirabirihe ko ariko se ibyo byaganzanyije bite harika njyewe icyo nshaka ni amafaranga y'inzu urumva nta kindi cyakano muri urugo byaganza n'ibyaganza njye ntibindeba amafaranga ngende nayo mu rugo wanjye ganza araza ngo nimuhe amafaranga ngo yakoyerake ubwo yaraje amaze gukwa aratoroma aragenda urumva arangiza ngo ninze ngo nishyure ngo amafaranga ngo yimpane ubwo se urumva iherezo ari iriye ariko uzi ko barabivuze ngo akazu gato karya ubwatsi uzi ko urantangaje uri igisambo umuntu ugera gutya nawe ati kugisambo ari kimwe kingira ngo ubwo ugiye ifaranga byose ubicicishije mu ubu rero kambaza kugira ikintu kimwe ube uri amafaranga ya ganzo umurakosheje ejo uzagara kubwira umuhungu wanjye uti ndashaka amafaranga y'umwana ewe ubu ugiye gukosha akaba umukobwa wawe ko icecekera gahoka ari kundi karahandurika wimbwira ngo ndi igisambo ubwo se ni wowe utari igisambo uza kwishyuza amafaranga y'inzu ntategetswe hategezwa ahubwo uri karyamyita wowe uri ayakwaganga uri mu nzu y'umuhungu wanjye ntiwishyura ntare ntaga we ari inzu y'umuhungu wawe sinigeze nsaba ideni ari uwo ganza sinamuguje cyangwa sinamusabye n'ideni mubwira ko ndi igisambo gute ahubwo ishyura igihe kirageze cyo kwishyura amadeni yose urimo ukishyura amafaranga y'inzu ukishyura n'amafaranga ya ganza ubwo uraje ndaje nyine nsubirayo ndaje none se ubwo ntugenda utayajya seko rero kugira ute ubundi gufura harari ryo mu gikari kugira ngo ufure nimugoroba se hari habaye iki ese kandi ubwo mukecuru ayinzaniye ngo ninyimufurire namubwira ngo nareke nzayifureje izuba ryavuye akabyaba mu muyaga urara ibyumisha kandi ngo arabikeneye ariko nanumvishe n'amakuru ngo hari ikintu mbega cyose nubwo yaba ari gufasha mukecuru ngo umufashe ari uko mpari niyo ntahari ngo bashinze amahembe ngo wokajije ibintu niko se mukecuru yababwiye rero nzi ko mama atoroshye ariko noneho nawe ubwo yambwiye ibi byawe numva biranshanga ariko shera umwemeye amagambo mukecuru yababwiye koko none se ufuze imyenda iki gihe habaye iki niba wayifuze kareza nonese ko ari bwo yimpaye mbese nari kureka kwishyura nibwo byari kuba byiza yabimbwiye nuko buri gihe usanga mu makosa ari ku bantu bamwe abandi bakigira beza urumva nkuko ngira ngo ugire ikintu ukora ni uko ugomba kuba mpari naba ntahari ni ukuvuga ngo nk'ubu ngubu ntahari ntabwo wari kuba wayifuza si kuko ubu muragira ngo mbabwire ngo ibyo nta kibazo tubireke upfa kubona ko ngaho nakamenya ari ugukorera ku gitsure uzakomeza kuraje none se ubundi mutoni yagiye mama we agariye he nyine mutoni yari agiye mu rugo sinzi ibintu yari agiye kurebayo mukecuru nawe sinzi aho agannye ariko nyine sheri ni ukuri nta babeshye baduteranyije pe wenda muzagenzure muzamenya ukuri ngo kuduteranya reka mama ndabizi akikugenda hano arenze ukuntu yitwara wagize nubwo nabyirengiriza sinarimbizi narahageraga akigira mwiza ariko ubwo yatangiye kuvuga ati rakarambangamiye ntabwo nkubwira ikintu nacyumva nuvuga ko byamaze kumurenga kuza ubwo urumva ibyo mbwira nibyo nzi urumva bihuriye he nyine mbere yariyoberanyaga pe ariko noneho n'ubu ngubu arabikora ariko noneho yahinduye tekinike wenda niba mugira ngo ndababeshya mwebwe muzagenzure icyo nzi cyo muzamenya ukuri ntacyo gusa icyo nzi cyo nimba ari uko bimeze ugomba kubikosora abatabikosoye ni uburenganzira bwawe ukaba uzi ko utari mu nzira nziza sibyo
Kukuza mwangu na jiwe kuhanga na mama se gurumba wiza ya jesa hee. Masa ntari kwa sore mwari mimi mwuba. Kukonda mwuba hape vile nze nuko nje mbitechiles. Hanika wen habi wana nini. Super na. Aya mwati. Ah mwati. Aya nari kumfujira. Umabuchi. Nari kumfujira. Aya jiwe nguwa. Ah. Nine mchetura rambe sila pe. Hariko mwukuri wenda mzami. Kura huko wawabira kumumukanya amuchi. Umabuchi. Aramutse mama rati musige mutunye kugutwara mama oya nako musige ambiye nabi nako umva ahubwo nsigaye numva ngo gogo musige munavugana mutari kuyambitse mwese ubu urumva mu rugiye kwaka kandi nibyo yambwiye nge nkabikunya mvuga ngo wende no kumpesha rega muziye yuko ari nge ugiye ku none subwo nimba mwatukanye urafata umuntu umukeshuro nkuri arega kugiye umva kari mama Inkuri shyoshye bimeze bitese Ganza giye kuza hano Ganza Ganza nyine Muhuriye hehe kubita utababarira ko ubuki ninge nimugira ndasya ntamba Muhuriye hehe Yego mana nasanze yateye mama we Ubuki Yego ko umva Yateye mama basa kujindwa mbese gusa kurwa barenze Yabwiraga ibiki se mama Yabwiraga ibiki mama Yego mana ngo nishyira amafaranga y'inkwa Ubuki ariko mana nje narumwe None se agiye kuza hakoko banze mwinanurireho mwinanurireho aho gushaka ikibanda cyangwa tumukubitisha amashanyarazi nabivuga surabiza ahubwo ndashyushye pasi agiye kuza hangana mubwiye ko professor dari kandi uri muri rugo wewe umva wakaza kavisi naze nkwereke cyeje none gukubita umusore nkagaza umva wakoze umuti kabisa ariko rero oye aratinya akajya gutera mama ibintu byo nzabiva mu mukecuru noneho nawe Anje zibura. Ngundo ya mchetu wani bichiwa. Ngundo wa yangu mzoka. Mfana. Changwa hira ka mzoka mutabiza akaza kugusi. Wabanza yuwa yeshe mchumba. Ako zaja mchumba chwele kuna mavida rima. Uyaraki. Nukuri ningo mkape. Kukwenye mboni bidu mkaka kora. Nure ya mchetu nga agabari siri. Jange vikunda shura kuwa hii beta ka mzoka. Ari kuhundu wani mchetu wa mchara muri. Atari yara menyele ni bibete ziwe. Uwa. Ako kwa nzangu fasha. Numa si jitana turewe munu kri kuimano. Kuri byo uvuga nibyo pe erega ngi yantubwe harifasha araza arambira ngo tugombe ngo tujye kwishyuza mama ngo amafaranga ngo yinzu ngo y'umuhungu wiwe ngo ntago yayibera mu buntu ariko serake nk'uyu mukecuru mbabarumbwire reba imbere heriya igihe cyose akuzengereza ntabwo umukecuru nta n'ubwinyagambure wari iki umukecuru tukamufatira umwanzuro niyo twamuzitu nayo ngo kumuzitura Cha umva ibyo byo sinabikora pe sinabitinyuka maze byonyine nagiye kubwira umuhungu we bimwe yantsemera ngo nta mugore undimo ngo ndutwa n'igitamba mvuga umuhungu we yaranyirengeje nsigaye nubahuka mama wiwe n'uburi yo nangane disimuvande nako mana yanjye n'ukuri narahandi ugiye kwambabaza ese uramukecu uramukorera iki ko umva nange simbizi nyine nuko byacya tukamureka kuriya Mama musaraba nyine ntakunye. Cyangwa wikoreye. Genara niyakiriye pe. Uziko musaraba atari igiti gusa, nura mukecuru akwereye musaraba. Gihorere gusa rero nawe kitangiye kucengura umutima kikana n'agahinda. Nuko nashera atangiye kunyigarama. Ginjira. Akajya arengera mama. Uziko mbibabaza. Kandi narengana. Ndengana ngo ariko mureka nangira mukecuru nimugera nzajya sitya ntambaje. Urumva? Yapfurishije nijoro ndangije mbimubwiye nimugora cyagiye kimara kugenda. None yarari kumbwira ngo mfura nimugora ngo habaye ikintu inanze kuyifura ngabwo nuko namutinye. Tiwe yagira ni we. Basi akaje kugira nk'umuhungu wiwe akumva ko nawe umwana nkawa. Si nk'ibyo byose se. Sibira zagira kukiwe. Simbizi pe ngo mubuza ngo kujya mu cyumba cy'umuhungu we ngo gusasa. None mbisi kare cyumba cy'umugabo wawe. Gusa nugenda itajyana. Munyanda yajyana ni ukuri nina yajyana akumva. None ho aje kwigumira hano nyine. Njewe naje nta amafaranga kandi urayafite. Kandi nibigenda gutyo njewe. Ahubwo mbwira urayafite mpa nigegeye mva. Kandi ujyampa mu ibanga. None se urashaka kuguha amafaranga mu ibanga gute kandi ubiziranyeho n'umuhungu wawe. Umva nutabishyira mu ibanga arega mpereza nigendere kuko kuyampa mu kurengera umukobwa wawe. Koko mukobwa wawe mukana nkako guhunda umva nagena nkamwirukana cyangwa nkamwirukanisha muki none se basora ashaka ko nzajya nguhanga he ariko ntawe urakabije wagize nk'icumi basi umva rebe izi ntego urazibona zigura ngahe reba ukuntu yinzira y'abamakarani aso he nawe urifoje icumi se ndyo gugoroka
umukecu amafaranga uri musaba ndabyumva ngomba kuyago kuko ndabise ko ari ukurengera umukobwa wanjye kandi ndabise ko mutabanye neza ariko amafaranga uri mu myaka 2020 ni menshi pe basigabanya ugire nka 12 urama 12 reka ngiye ngogabanyirize ndagukuraho amafaranga igiceri cya senkani ugurama 19,000 na 950 urumva ariko nawe urakabya amafaranga igiceri cya 50 nicyo ugabanyije cyonyine ubwo se koko uragabanyije ariko si bundi ubwo uba wigira make uzi ko ari guteza akavuye mu rugo rw'umuhungu wanjye reba ganza igihe yamaze mu rugo rw'umuhungu wanjye arya saa sita ari nimugoroba arya ibyo ashaka aho arimo arishyuza urumva harimo arishyuza ry'imitsi y'umuhungu wanjye arimo arishyuza inkwano wakoresheje umukobwa umukecuru wakoresheje umwana ushaka gukosha umwana kabiri umva nkubwire mukecuru nawe uri umubyeyi byakubaho uwo ganza urimo nyurira ngo nakosheje inkwano kabiri ntabwo nigeze mwima umukobwa ahubwo niwe watoromye aragenda ntitwamenye irengero rye urumva ndumva rero utafata ikibazo cyawe n'icyaganza ngo ugihuze kuko nta naho bihuriye ariko si uravuga urambwira njye naje gufata amafaranga kuko reka nkubwire ubungubu iyo ubona cyangwa se hitamo ibintu ni bibiri njye nkoherereze umukobwa wawe azi narinda arimo kwirukankaho n'abagabo babiri da kuko wananakosheje urumva nandi urimo wamushingira uriya kuko n'ubundi reka mbaze ariko ubwo nta soni ufite urimo no kwikira umwana mu kaga kameze kuriya buriya uzi ko byamugwa nabi rwose ugasanga bimuteye n'isesemi ubundi akaga mushyiramo uvuze ni akahe tekereza kuba ganza yaricaye hariya yicaye kwa ku muhungu warongoye umukobwa kandi yaramukoye sibyo ninjye wazanye ganza kwa profesa ahubwo buriya ikizagusetsa wanakwicura babiciye umwana gusa ibyo mumbwira ni ibiki ahubwo nyishyura njyewe nigendere mva aha neza nigendere